Mbahaye ikaze mwese nk'ibisanzwe iyi akaba ari Kigali News ku butaka butagatifu ikibeho habereye amahano ateye ubwoba ishyano rikozwe n'umukobwa ariko ukuboko kw'Imana kukaza kuhagaragara kubera ko hahise habera igitangaza gikomeye ushobora kubaza ute se mbese iri shyano ryaba ririhe ese uyu mukobwa yaba yakoze iki cyatumye abaturage barya karungu ese n'iki abaturage cyangwa se inzego z'ubuzima zaba zatangaje nyuma y'uko habereye aya mahano ateye ubwoba ababimenye kare batweretse ikimenyetso cy'urukundo maze badutere inkunga aho nawe tugusaba kwa utere inkunga yawe uyu munsi ukaba wara munsi hano makuru ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabonu kakanda haza n'akazogero kakandaho maze ukawemeje ko uzaho dukurikiye by'iteka ryose munyemereye twitse gato ubundi tuze tubaviri muzini muzingo iby'iyi nkuru yashenguye abatari bakiya ku butaka butagatifu ikibeho nongeye kuba ikaze kuri mwese mudemo twereka ko mudukurikiye ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira ishakira ukumbi ry'amakuru yize kandi agezweho hano mu Rwanda mu karere ka Nyaruguru ku butaka butagatifu ikibeho habereye ishyano ryakuye benshi umutima amabarirwa akomeye cyane bituma benshi mu baturage barya karungu abandi bakubita agatoki kandi bavuga ko bitagakwiye kuba bicyumvikana mu gihugu cy'u Rwanda gusa bikaba byatumye benshi bacika kurondogoro aho noneho aya mahano yabereye ku butaka butagatifu ikibeho ahazwi nk'ahantu benshi bakunze kujya bagiye gusengera cyangwa se kuba basaba ibintu bigiye bitandukanye umukobwa w'imyaka 29 utashatse ko amazina ye atangazwa utuye mudugudu wa Kibayi akagari ka Mpanda umurenge wa Kibeho nk'uko nakomeje mbikubwira hejuru akari mu karere ka Nyaruguru ho mu ntara y'Amajyepfo yumvikanyweho inkuru iteye ubwoba aho yabyaye umwana w'umuhungu maze agahita mujugunya mu bwiherero bw'akabari yacururizagamo umunsi ku munsi iyi nkuru ikaba yakuye benshi imitima ndetse ikabatera agahinda ishavu ndetse n'amarira aho umuziranenge yaje kuba yajugunywa mu musarane bikababaza abatari bakeye abantu bari baraho kandi bakaba bagaragaje umujinya n'uburakari bashaka kuba bakwihanira ariko inzego z'umutekano zirahagoboka zivuga ko badakwiye kuba bamuhana dore yuko amategeko yo ubwayo ahari kandi azakora uko agomba kuba yakurikizwa ibi ngibi kabyabaye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu mata umwaka 2024 akaba aribwo iyi nkuru yasakaye ahangaha maze ikabaza abatari bakeya abandi ikabatera agahinda ubwo Kigali News yageraga habereye iri shyano umudugudu wa Kibayi kuri uyu wa kane mata umwaka 2024 ikaba yasanze abantu bari aho ngaho bacitse undogoro kubera ayo mahano yakozwe n'uwo mukobwa w'inkumi uvuka ndetse akaba anatuye muri uwo mudugudu ariko nanone akaba yatakarejwe icyizere dore yuko bavuga ko bitumvikana ukuntu umuntu ufite ubushobozi unafite business akora yabyara umwana maze agafata umwanzuro ugahitse wo kuba yamwambura ubuzima akamuta mu musarane ibi ngibi nibyo byatumye benshi uburakari busaga imitima yabo ndetse bakavuga ko uwo mukobwa atagakwiye kubaho nyuma y'uko ashatse kuba yahemukira bikomeye umwana w'ikibondo kandi ubwo yakoraga cyangwa se ubwo yakoraga imibonano mpuzabitsina ngo yarayikoze yishinya kuko nta kirego yigeze atanga ko yafashwe ku ngufu ariko akaza gufata umwanzuro ugahitse wo kuba yabyara umwana maze agashaka kuba yamwambura ubuzima akamuta mu musanana abaturanye kandi batunye n'uwo mukobwa bakaba baje kubona umukobwa asa nkaho atameze neza maze bakika ko yaba ari kubise dore yuko bari basanzwe bazi yuko atwite aho yagendaga akingura akajya kuryama maze akabwira yuko abantu batakwiye kuza aho ngaho kuko ngarwaye umutwe bakaba kandi bakomeje kugenda bamucungira hafi maze baza kubona akenye igitenge
yerekeza ku musarane maze agaruka abona yuko nta gatege afite ndetse ko atameze neza. Umwe mu baturanyi akaba yihutiye kujya ku musarane maze asanga amaraso, ahita akeka ko yaba amaze kuba yakuramo iyo nda cyangwa se yaba amaze kuba yabyara umwana akamuta mu musarane. Maze mu kumva yumva ijwi ry'umwana arimo kuririra mu musarane iyo ngiyo, akaba yahise ahuruza maze bakoresheje isuka baza kuba bacukura ku ruhande rw'uwo musarane, maze batangira kuba batabara uwo mwana bakoresheje isuka aho baje kuba bamukuramo bakoresheje isuka. Maze umubyeyi umwe ajishura igitenge cye bagifubikisha uwo mwana ndetse bashyushya n'amazi bayogesha uwo mwana w'uruhinja w'umuziranenge, bahita bahamagara n'ubuyobozi bw'umurenge n'inzego z'umutekano. Bahita bahagera bafata uwo mwana na nyina bajyana kwa muganga. Amakuru kuri ubu ngubu dufite nuko umukobwa n'umwana bose bakiri bazima ariko barwariye ku bitaro by'akarere aho hazwi nka Munini. Kuri ubu ngubu ngo akaba ari bazima, ariko kuri ubu bikaba bikomeje kuzengereza amwe mu baturage bibaza icyo uwo mukobwa yaba yarabikoreye. Umwe mu baturanyi kandi akomeza avuga ko ubusanzwe umukobwa yacuruzaga inzoga zirimo na byeri n'ibigage, ngo kandi akaba afite umuryango ndetse akaba afite n'amikoro byamufasha kurera umwana. Ngo bikaba byabatunguye kubona ngo yata umwana w'uruhinja musane kandi n'abana babyara bakiri batoya, rimwe na rimwe baranabafashe ku ngufu batazi n'ibyo ari byo. Usanga ngo bahitamo kuba bafata inshingano maze bakabyara, ariko we ngo akaba yaje gukora ishyano akihekura, ibintu byatumye benshi mu babyeyi bavuga ko atarakwiye kuba akire muri sosiyete nyarwanda. Ibi ngibi akaba ari birimo kumvikana ku butaka butagatifu ikibeho, aho benshi barimo kuvuga ko ibi bintu ari amarorerwa. Ibi kandi bikaba byakomeje bitangaza umuryango we ndetse n'umusore babanaga mu gipangu kimwe, aho bavuga ko batari bazi yuko atwite, ariko bikaba byakwihwiswaga n'abaturage ariko bakaba batarabihaye agaciro, dore yuko n'ababyeyi be nabo babyumvaga gutyo gusa bakavuga ko ari umukobwa mukuru n'abatwite kuko azaza kubibabwira maze bakagira ubufasha bamuha. Bakaba baje gutungurwa n'amahano yabereye ahangaha akozwe n'umwana wabo. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kibeho Aphrodis Nkurunziza akaba yadutangarije ko umwana na nyina kuri ubu ngubu bari kwa muganga ku bitaro bya Munini kandi ko bameze neza, ndetse ko nyuma yo gukira hazakomeza iperereza ngo hamenyekane icyaba cyarateye umubyeyi kuba umubyeyi gito maze agashaka kwivugana umwana we w'imfura, agashaka kuba yamwica nk'aho wenda ibyo yagakwiye kuba yarabitekereje agiye kuba yatwite yonda cyangwa se kuba yakora imibonano mpuzabitsina kugira ngo avutse umuziranenge. Ubuzima bikaba byanatumye benshi baziranwa n'uburakari bagashaka kuba bahana uwo mukobwa bihanikiriye. Uyu munyamanga nshingwabikorwa akaba yaboneyeho kwihanangiriza abana b'abakobwa cyangwa se abaturage muri rusange ko nta muntu n'umwe ukwiye kwishora mu kintu icyo ari cyo cyose cyamujyana mu cyaha, dore yuko amategeko atazigera abihanganira cyangwa se amategeko atazigera yihanganira umuntu uwo ari we wese ushaka kuba yavutsa umwana muzima cyangwa se undi uwo ari we wese. Nta kintu kuri ubu ngubu umukobwa yatangaza dore yuko akiri mu bitaro, gusa nitugira icyo tumenya ku byerekeye ibyo umukobwa cyaba cyaramutiye kuba yashaka kwambura ubuzima umwana we tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataha. Inanga kandi dusoreje aya makuru tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye mukomeze kugira ibihe byiza kandi muri byose Imana ibarinde. Yeah.